ikaze muri uyu mwanya mwiza umwanya tugiye gufatanya kuganira ijambo ry'Imana. Ndagushimiye wowe wafashe umwanya wawe udutega amatwi kandi ukanatureba. Ndagusaba kugira ngo dukomeze tubane muri uyu mwanya, dutange inyigisho ndetse tunasoza, kandi ndakwizeza yuko hamwe n'umwuka wera w'Imana, hamwe n'Imana uraza gufashwa, kandi hari ikintu ukuramo cyiza kiza gufasha ubugingo bwawe. Rero reka dufatanye dusenga Imana. Nyuma yo gusenga turaza dusoma ijambo ry'Imana, mbabwira icyo Imana ishyize ku mutima tugiye kuganiraho. Turagushimiye Kristo mwiza, turagushimiye kuko ari wowe waduhamagariye kugukorera. Ngaho rero turaguhamagaye ngo uzubane natwe muri uyu mwanya w'ijambo ryawe. Duhamagaye imbaraga z'ubumana, imbaraga za mwuka wera w'Imana, umwuka wera w'isezerano twahawe ko zabana nako dushoboza muri byose. Ngaho rero nshoboza kugira ngo nshobore kuvuga ibyawe, undinde kugira ibyo nakuraho cyangwa nakongera, ahubwo umwuka wera w'Imana mbashishe muri byose. Ndasengeye abantu bazumva ijambo ryawe bose, kugira ngo umwuka wera w'Imana azabagenderere, iri jambo rizagira icyo rikora, kuko warivugiye ngo nta jambo rishobora kumanukira ubusa, ijambo ryawe rimanutse ari cyo rikora kandi ryo rinda mu buzima bw'umuntu bawe. Rero nyemerera abari hafi n'abakure, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, nyemerera ijambo ryawe ribakoreho. Turasengeye rero tumwe gukora amakamera n'abandi bose, kugira ngo uyu murimo mwiza bakora ubaha imbaraga n'ubwenge n'amashuri bagwe n'amashuri bakora umwaka ubikwiriye. Urakoze rero kwitabwa gukora ibitugenyo sabiri mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Amen. Ku bantu babonye bageze kuri iyi cano bwa mbere, amazina nitwa Semahorite Bufire, ndi umugabo, mfite umugore, mfite n'abana kandi ndakijijwe. Rero uyu munsi nahawe ubutumwa ngomba kugeza ku bantu bayo, ubwo ndavuga ko ari Imana yabumpaye, mumvuga ngo Yesu Kristo uri hejuru y'igihe. Nshaka kuganira yuko hari abantu baguye, hari abantu bananiwe, hari abantu basubiye inyuma, hari abantu bataye agakiza kubera yuko ibihe barimo bibagoye. Ariko nshaka kubabwira ngo Yesu wenyine ni uri hejuru y'igihe. Yesu ni utagengwa n'ibihe. Yesu ntagagengwa n'igihe. Abantu bagengwa n'ibihe, ariko Yesu ntagagengwa n'ibihe. Yesu ntagatinya ibihe. Ibihe bya wabitinya, ibihe bya kugora, ibihe bya kunanira, ariko Yesu ntago ajyananirwa. Reka rero dufatanye gusoma ijambo riboneka ubutumwa bwanditswe na Yohana, ibice ni bitanu, turahera ku murongo wa mbere, turageze ku murongo wa munani. Yohana ibice bitanu, murongo wa mbere kugeza ku murongo wa munani, hari ijambo rivuga ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda. Nuko Yesu ajya i Yerusalemu, kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betesida, cyariho amabaraza atanu. Muri aya mabaraza hari abarwayi benshi, harimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza. Kane, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujya muri ayo mazi yahindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Gatanu, hariho umuntu wari ufite indwara wari uyimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Karindwi, umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu ujugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanuka. Munani, Yesu aramubwira ati, byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Amen. Nari mvuze yuko tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ijambo rifite umutwe uvuga ngo Yesu uri hejuru y'ibihe, Yesu utagengwa n'ibihe, Yesu udakangwa n'ibihe. Nshaka kubwira ngo mu byaremwe byose nta muntu n'umwe uri hejuru y'igihe. Umuntu wese wabyawe n'umugore nta muntu uri hejuru y'igihe. Uko waba uri kose nta muntu uri hejuru y'igihe. Ariko nubwo waba warize, nubwo waba ufite amafaranga, nubwo waba ufite ubumenyi, nubwo waba ufite iby'abantu babona ko bikomeye muri iyi si, nshaka kubwira ngo nta muntu uri hejuru y'igihe. Ariko nubwo nta muntu uri hejuru y'igihe, Yesu ari hejuru y'icyo gihe. Impamvu mvuga ko nta uri hejuru y'igihe ni iki? Umwanditsi Salomo wanditse umubwiriza yavuze amagambo akomeye, yaravuze ngo igihe ni igihe cyacyo. Ni ukuvuga ngo muri iyi si buri wese aba afite igihe, ari igihe cyiza, ari igihe kibi, igihe cyo kurira, igihe cy'amarira, igihe cy'intambara, igihe cy'amaganya, igihe kigoye abantu, ariko akaba n'igihe cy'ibyishimo, akaba n'igihe cyiza, igihe cy'umunezero. Ariko nakubwira ngo kwa Yesu ntabwo haba ibyo bihe, kuri Kristo ntabwo habamo icyo gihe. Kuri Yesu ntabwo harimo igihe cy'intambara, ntabwo harimo igihe cy'amarira, n'igihe cy'agahinda, n'igihe cy'intimba. Kuri Yesu ubwe igihe icyo ari cyo cyose ashobora kuguhindura, mu gihe cy'amarira, mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'agahinda, akabihindura bikaba bizima, bikaba byiza. Haleluya. Rero tusomye amagambo meza, ariko mbere yuko nkubwira muri aya magambo, nashaka kukubwira ibi bintu. Ibyo wakora byose
ntacyo ushobora kugira ngo urwanye igihe cy'Imana. Nta nicyo wakora kugira ngo ushobore kurwanya igihe. Nta nicyo wakora kugira ngo ushobore gutsinda igihe. Ariko Kristo wenyine niwe ushobora kuza agahindura icyo gihe cyananiye abantu. Kristo wenyine niwe ushobora gufata icyo gihe igihe abantu bavuga ko bidashoboka. Mbibutse yuko ibyo abantu bavuga ko bidashoboka kubera igihe barimo babivugishwa n'igihe. Ibyo abantu bavuga ko bikomeye babivugishwa n'igihe barimo. Ibyo abantu bavuga ko byabananiye babivugishwa kubera igihe barimo. Ariko kwa Yesu, kuri Kristo Yesu, ntabwo agira ntabwo akanywa n'igihe. Yesu yigeze kugera kwa Lazaro yapfuye amaze iminsi hafi ne mu mva, ariko abantu baramubwira ngo, ndavuga Maria na Marita, babwira Yesu ngo musaza wacu yapfuye. Baramubwira ngo iyo ujya kubuhari musaza wacu ntabwo aba yapfuye. Impamvu ni iki? Bari bazi ko Yesu akorana n'igihe, ntadakorana n'igihe. Bari bazi ko Yesu ari munsi y'igihe. Bari bazi ko Yesu ari igihe akora n'ikindi gihe adakora. Rero kubatangariza yuko Yesu ntagakangwa n'igihe ibintu bimaze byarapfuye. Haleluya. Yesu ntagakangwa n'igihe ibintu bimaze bidashoboka. Yesu ntagakangwa n'igihe ibintu bimaze. Yesu ntagakangwa n'ibyo abantu bavuga ko byashaje. Kwa Yesu nta gusaza ku bintu bihaba. Kwa Yesu nta kureka ku bintu bihaba. Kwa Yesu nta deadline ihaba. Ku bantu haba igihe bavuga ko ibintu byarangiye. Ariko kwa Yesu iyo hageze ibyo bintu byarapfuye, arongera akabizura, arongera akabigira bishya. Haleluya. Mbibutse yuko abantu bajya bakangwa n'ibihe bitewe kuko barebesha amaso y'umubiri, kuko barebesha amaso y'ibigaragara, kandi ayo maso nayo agengwa n'ibihe. Mbibutse yuko umuntu areba ibintu bitewe n'igihe ahagazemo. Mbibutse yuko umuntu wese uko tubona ibintu siko biri, ahubwo tubibona bitewe n'aho duhagaze. Reka mbisobanure muri aya magambo. Ni ukuvuga ngo abantu babona ibihe, babona ibintu bitewe n'igihe bahagazemo. Ni ukuvuga ngo ibyo twita amabara y'ibintu tubibona ayo mabara bitewe n'igihe duhagazemo. Ndashaka kubisobanura muri aya magambo abantu babyumve neza. Abantu babona ibintu bitewe n'igihe bahagazemo. Mu yandi magambo, iyo bari mu bihe bibi, ibintu byose babona ari bibi. Niyo bari mu bihe byiza, ibintu byose babona ari byiza. Kubera iki? Kubera igihe bahagazemo. Ariko Yesu ntajya akangwa n'ibihe uko bimeze, ahubwo Yesu wenyine niwe nyiri ibihe. Yesu niwe ugenga ibihe. Yesu niwe umenya ibihe. Niwe uyobora ibihe. Niwe utegeka ibihe. Niwe uri hejuru y'ibihe. Niwe uvugana n'ibihe. Kandi ibihe bigira amatwi. Mbibutse yuko ibihe twe nta bushobozi dufite ku bihe. Kandi ibihe ntabwo bigira amatwi yo kutwumva, ariko igihe kigira amatwi cyumva Imana. Haleluya. Igihe kigira amatwi yo kumva ibyo Kristo avuze. Iyo Kristo avuze, ibihe biracyumva kandi bikacyubahiriza. Mbibutse yuko nta muntu ufite itegeko ku gihe, ariko Yesu afite itegeko ku gihe. Haleluya. Nta muntu ufite itegeko ku buzima arimo, nta muntu ufite itegeko ku mibereho harimo, nta muntu ufite itegeko ku bizabona, nta muntu ufite itegeko ku bimuriho, nta muntu ufite itegeko ku bimugoye, ariko Kristo wenyine ni ufite itegeko kuri ibyo byose bimugoye, kuri ibyo byose bimuriho, kuri ibyo byose abona. Haleluya. Rero twasomye amagambo meza, nshaka kubwira aya magambo. Uyu mugaragu Dawidi yavuze amagambo meza yanejeje, yavuze amagambo meza yatumye nezerwa. Muri Zaburi ya 90 yavuze ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga umutima w'ubwenge. Icyo yavugaga ni iki? Yamenye neza yuko ibintu byose bikorerwa mu gihe, ibintu byose Imana ibikorera mu gihe, bituma asobanukirwa ko ikintu akeneye kumenya mu buzima, akeneye kumenya Imana, akamenya n'uburyo Imana ibwenga igihe, akamenya ibyo Imana itegeka igihe, akamenya uburyo Imana ibana n'igihe, kandi icyo gihe kikumvira ijwi ry'Imana. Arasenga aravuga ngo Mana unyigishe kubara iminsi yanjye uburyo butuma dutunga umutima w'ubwenge. Haleluya. Rero ndabasabira kugira ngo uhere kuri uyu munsi, nuhura n'ibikugoye, nuhura n'intambara, nubihura bikuranije, ntibikagukura mu gakiza. Bibutse yuko hari abantu bavuye mu gakiza kubera ibihe bahagazemo. Hari abantu batuka Imana, abantu batuka Imana mu yandi magambo. Hari abantu bavuga Imana nabi bitewe n'igihe bahagazemo. Ariko nashaka kubwira ngo ntugatuka Imana, ntukareka Imana, ntukibaze ku Mana bitewe n'igihe uhagazemo. Ujye umenya ko Imana idakangwa n'igihe, Imana idakangwa n'uburemere bw'igihe urimo, Imana idakangwa n'ibikugoye. Twasomye amagambo meza mu butumwa bwose bwanditswe na Luka. Uyu mugabo witwa Luka, abahanga bavuga ko yari yarize, yari afite doktora, yari avuze ko ari umuvuzi, yari yarize. Rero atangira yandika, yavuze amagambo akomeye mu butumwa mu yakozwe n'intumwa ndetse no muri Luka. Avuga amagambo ngo tumaze kugenzura ibyo twabwiwe byose n'ibyo twiboneye ubwacu, twahisemo kuvuga amagambo y'ukuri y'ibyo twiboneye, w'ibyo duhagazeho, ibyo tuzi by'ukuri.
Hallelujah. Rero ageze gutse cya gatano avuga amagambo y'abantu babaye mu buzima ariko aho babaye bahashizwe n'igihe. Mana tugire neza. Aba magambo twasomye aba bantu bari bari Bibiliya itugaragariza yuko babaye muri bura buzima kubera yuko baba kubera ko ari igihe cyabashizeho. Ntabwo ariko bari baravutse ahubwo bahabaye kubera igihe bari barimo. Ijambo ry'Imana ryatubenguki. Batubwira ko hari amabaraza atanu ku kidari cyitwa Betesida mu Buheburayo niko bitubwira. Abo bantu rero impamvu bashizwe aho ngaho ni kubera igihe bari barashizwemo. Nongere nkwibutse yuko hari abantu bajya bicara mu buzima atari wabyicajwemo ahubwo ari igihe kibashiremo mbibutse yuko igiye gitere ku munsi w'ugishatse kikaramuhagurutsa ugishije gishatse igiye gitege ku munsi kikamuha ijambo kikanarimwambura igihe kivugisha umuntu amagambo atari kuzavuga ariko bitewe n'igihe hagazemo agatinyuka akayavuga reko mbibutse yuko umugasara kuberege yararimo umarayika yaramuganirije kanari karamusuye aramubwira ngo Sara igiye nkiki nzakugarukaho ariko kuberege yarahagazemo kuberege yararimo abwira marayika ngo nukuri araseka birangwe ngo araseka kuki yasese kubera yuko igihe cyamwemereraga neza yuko adashobora kubyabza kubyara ariko Kristo kuko ari hejuru igihe ntabwo yakanzwe n'igihe Sara yaramaze atabyara ahubwo kuko adakangwa n'igihe kuko ari utegeka igihe kuko ari hejuru igihe marayika ntiyakanzwe n'ibyo ngibyo ahubwo yaramubwiye ngo igihe nk'iki ngiki nzakugarukaho kandi nzakugarukaho nguha umwana mu gihe amategeko mu gihe amabwiriza avuga ko umugore yagize muri menopause kumana nta menopause yaba kumana nta bibazo biba deklase nta bibazo bigera bavuga ngo byararangiye kumana nta byarangiye bibaho kumana nta byabuzirengero kumana nta bintu byarangiye kumana ntibirarangiye mbibutse yuko aho ibyo abantu byarangiriye aho niho ibyo Imana bitangirira. Hallelujah. Navuga ngo bari abantu bari babarashize kuri kira kidendezi kubera yuko bari barafashwe n'igihe. Bibutse yuko nta muntu wabzawe n'umugore uwari we wese wifuzaga ku mwana we ajya ku kidendezi kitwa Betesida. Ariko kubera igihe bari barimo icyo gihe cyabakuye muri quartier kibakura hano kibakura muri ubwo buzima cyongera kibatereka handi hano kibajyana ku kidendezi kwa Betesida. Kubera iki bari bazi ko igihe kimwe na kimwe marayika w'umwami Imana uri hejuru y'igihe ajya yongera akamanuka agahindura bya binda abantu bava ku bidashoboka akongera akabihindura. Hallelujah. Birambwiye amagambo birambwiye ngo hari abantu bari bariswa amazina bitewe n'ibihe bahagazemo shaka kubatangariza iki mwene data wundeba na unyumva shaka kugira ngo nkubwire ngo hari abantu hari igihe abantu baba mu buzima batifuze kubamo ariko igihe kikaza ngo ndashaka gutegeka ngo utereke mu gihe runaka kandi bibutse yuko umuntu avuga bitewe n'igihe hagazemo bibutse yuko umuntu agira ahagarara mu mwanya bitewe n'igihe hagazemo hari igihe abantu bategekwa n'igihe bakavuga amangambo bakavuga amagambo y'ubupfafa nka yayandi umugore wa Yobu yavuze ashaka kubwira Yobu ngo natuke Imana ngo yifire kubera iki kubera ibi yarahagazemo muka Yobu yarebye ku gihe tiyareba ku Mana iri hejuru y'ibihe ariko Yobu areba Imana iri hejuru y'igihe kandi iri Imana igenga ibihe itagengwa n'ibihe rero aba bantu bamaze kubyara Bibiliya yambwiye amagambo. Hallelujah. Birambwiye ngo bamwe baravuze ngo kubera yuko bavutse bafite ubumuga runaka babitirira bya bwa bumuga babita kandi bibutse yuko ababyeyi bari barabise amazina kandi ndibwira yuko muri aba bantu batatu ngiye kubabwira birashoboka ko bari barafite amazina meza nk'ayandi nawe agiye wita abana bawe cyangwa wita ubuzima bwawe ariko kubera igihe kibambura isura y'ubuzima bwabo kibambika isura ijyanye n'ubuzima barimo mbibutse yuko hari abantu bambara isura bitewe n'igihe barimo mane tugire neza hari abantu bambara isura bitewe n'ubuzima barimo ariko ndagutangariza iki ndagutangariza ngo Kristo ntabwo ari munsi y'iyo gihe Kristo ari hejuru y'igihe Kristo agenga igihe Kristo ategeka igihe birambwiye ngo abantu ba mbere Bibiliya yambwiye ngo abo bantu ba mbere barwaye babisi abanyunyutse kubera yuko bahuye n'icyo kibazo kitwa igihe gituba banyunyuka aho kugira ngo babite amazina babiswe n'ababyeyi babita abanyunyutse nshaka gutangariza ko bafite amazina biswe n'abantu nshaka kubwira ngo reka bavuge reka bakore reka bagufate ko bashaka ariko igihe cy'Imana ni kiza wa wundi wiswe izina n'igihe izina riribagirana izina rirongera kuvaho bakabonera izina rizima nshaka kubisa ngo iki rero Bibiliya irambwira ngo Ana yari yariswe ingumba yari yariswe utabyara ariko umunsi abona izina ubu yaravuze ngo nange ndi nyina w'abakobwa n'abahungu ndi nyina w'abana nange wari ingumba mbyawe karindwi ko ariko mbere yuko igihe kimugeraho bamufata uko bashatse kugeza igihe umutambyi Eli yamufataga nk'umusinzi reka babwire ngo iyo umuntu ari mu gihe runaka abantu bamwita izina bijyanye n'igihe harimo
Hallelujah. Imana ifashe abantu babyumve. Abantu bafite amazina bashaka kwisobanura kubijyanye n'igihe. Kandi akubwira ngo iyo wisobanuye mu gihe urimo ntabwo busobanuro bwawe bwumvikana, nta n'ubusobanuro bwawe bw'agaciro, ahubwo ubumwe mu bifashije kwiyamamaza ikibazo ufite. Birasaba ngo ugomba gutegereza ku igihe cyawe urimo ukivamo ukaba mu gihe cyo kwemerera Mwuka Wera akaba ari ubwenge ubuzima bwawe, cyangwa se kwemerera Kristo akaba ari utegeka igihe, kuko iyo gitegetse kiremera. Rero Ana Kristo yaraje agitegeka, agitegetse avamo Samweli, Samweli muhanuzi, Samweli mukozi w'Imana, akorera Imana, abantu bose bamenya yuko Ana yabyaye, kandi imbere bamwitaga umusinzi. Kubera iki? Kubera yuko yarari munsi y'igi. Bene data, Bibiliya yambwiye ngo abari abari baravutse neza kubera ko banyunyutse, bamunyura muri quartier bakavuga ngo dore uriya yitwa uwanyunyutse. Shaka kubwira ngo nibashaka bagutunga ngo waranyunyutse, nibashaka bagutuka ngo uri ingumba, uri umushomeri, uri umusazi, uri umusi, ikintu cyose bagutuka, ufa kubuze ko nta ruhari wabigizemo, ufa kubuze ko wavuganye n'Imana, ufa kubuze ko Kristo ari hejuru y'ibihe azabihindura. Haleluya. Abantu bakabiri biratubwiye abandi bari barabaye ibirema, bararemaye banyura muri quartier bakabita ibirema, ariko Kristo kuko adakangwa n'ibihe, kuko adakangwa n'intambara nk'izo ngizo, Bibiliya irambwira ngo ahageze ubwe amenya yuko bamaze igihe kirekire. Bibuze yuko Kristo azi igihe uhagazemo, Kristo ni umenya igihe wicayemo, ni wo Kristo ni ujya umenya niba abantu bakuvuga neza, niba bakuvuga nabi. Si ngombwa kwisobanura, kuko iyo wisobanuye mu gihe ugaragara kuri umunyamakosa. Ariko reka Kristo avugane n'igihe, reka Kristo asobanure igihe urimo, kuko nabisobanura bizasobanuka. Bibiliya yambwiye ngo iki rero? Uyu muntu wavutse ari ikirema. Bibiliya iduha urugero rwo muri Mariko bice 10 murongo 36 kuzamura, bigaragara umuntu wavutse ari ikirema, ariko iki kirema kimenya amakuru ko Yesu ari hafi aho ngaho kuzahanyura. Rero ahageze amenya amakuru ko Yesu ageze aho ngaho, arahamagara aravuga ngo Yesu mwene Dawidi, mbabarira, mbabarira, mbabarira unkize. Abantu ngo baramucecekeje, baramubwira ngo tuza, hora, cecekere, nta mwanya ufite, nta jambo ufite. Kubera iki? Yari mu gihe cyo kubwira ngo ceceka, ziba, reka mvuge iyo jambo. Tete, nta jambo ufite, nta muntu ukwitayeho, nta muntu uguhaye umwanya, aho abandi bateranye ntabwo urimo, aho abandi bavugwa ntabwo urimo. Mwanya magambo, igihe kiravuga ngo ntiwemerewe kuvugwa hamwe n'abandi, ntiwemerewe kwicana hamwe n'abandi, ntiwemerewe guhagara hamwe n'abandi. Kubera iki? Kubera igihe yari arimo. Ariko ikintu cyantangaje ni iki? Kristo uri hejuru y'igihe cya kirema arakibwira ngo nimuze. Ba bandi bari baramubwiye ngo ntabwo uzagera mu bantu, ba bandi bari baramubwiye ngo ceceka, ceceka, Yesu nakwitayeho, nibo bongeye kugaruka baramubwira ngo noneho umwigisha agize gute araguhamagara. Kubera iki? Kuko Kristo yari yavuganye n'igihe. Shaka kubwira ngo iki? Kristo navugana n'igihe urimo abantu baragushaka, Kristo navugana n'ubuzima urimo abantu barakwifuza, Kristo navugana n'ibihe urimo abantu baraguhamagara, abantu baraguha agaciro. Shaka kubwira ngo iyo Yesu yaje mu gihe cyawe agahindura cyagiye, ntago ubucishakira inzira, abantu baje kukwereka inzira ugomba kunyuramo. Imana tubwire neza. Rero Bibiliya yambwiye ngo Yesu amenya ko abantu bamaze igihe kirekire bari aho ngaho kandi bategereje igihe cy'Imana. Haleluya. Kintu cyaneje ni iki? Bari abantu kari batatu, maze kuvuga babiri bari bazi igihe ahoraga bategereje, kuko bari bazi ko rimwe na rimwe mwari magambo bari bazi igihe cy'Imana kigiye kujya kigera, Imana ikaza igahindura igihe, ikongera ikagihindura gishya. Bibiliya yambwiye ngo iki rero? Abandi ba gatatu bari impumyi, bari impumyi, ntibarebaga. Kuki batarebaga? Niko Kristo yararashimye. Ariko kutareba kwabo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri bo. Iyo nsomye muri Yohana, Bibiliya itubwira ko umuntu wavutse atareba, umuntu wavutse atabona. Ariko Yesu ngahageze, abayigishwa babwira ikintu gikomeye, baramubwira ngo Yesu dufite ikibazo cyo kuri uyu muntu, kuko uburyo abayeho, uburyo atareba, uburyo atabona, uburyo ari impumyi, birashoboka yuko ashobora kuba afite ikibazo. Baramubaza ngo tubwire amakuru, ikibazo afite giherere hehe? Mbese niwe wakoze icyaha? N'ababyeyi be bakoze icyaha, cyangwa n'undi muntu wakoze icyaha? Ariko Yesu kuko adakangwa n'igihe, arababwira ngo ari uyu nguyu utareba ntabwo ari wakoze icyaha, nta n'ababyeyi bakoze icyaha, nta n'undi wakoze icyaha, ariko nemeye ko ajya muri icyo gihe kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri mwe. Shaka kubwira ngo iki bavandimwe? Hari abantu Imana ishyira mu gihe runaka kitabanejeje, kitabashimishe, kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri bo. Niba uri mu gihe kitakunejeje, kitagushimishije, banza umenye ngo
kuki Imana yemeye konyura muri iki gihe ari su kugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri bo. Niba ari igihe Imana yemeye kujyamo kugira ngo yimenyekanishe, nubwo uzahamagara abantu ntago bazagusengera ngo bigende, nubwo uzasengera, nubwo uzahamagara abahanuzi ntago bazaguhanura ngo bisohore, nubwo uzahamagara abashumba, nubwo uzahamagara n'abandi bose bagukora ibyo bashoboye, ariko impamvu Imana yemeye ko bijya mu buzima bwawe kwari ukugira ngo icyo gihe nigihinduka, iki gihe nikimugeraho asigaye imbaraga z'Imana zizamenyekane, kuko ari Imana ishobora gukura n'ibidashoboka. Bibutsa yuko ibidashoboka by'abantu nibyo bishoboka by'Imana, ibidakunda by'abantu nibyo bikunda by'Imana, ibitumva by'abantu Imana irabireba, ibidafite ubuzima ku bantu ku Mana bifite ubuzima. Nshaka kubabwira ngo iki, Imana yonyine niyo ifite ubuzima, niyo iri hejuru y'igihe, niyo itegeka igihe. Bavandimwe, Bibiliya irambwira ngo iki rero, abo bantu bose bari bamategereje ko Yesu azaza. Bibiliya irambwira ngo niho nshaka gusoreza, hari umugore umwe wari umaze igihe imyaka 38 ntako atagize, ntako abavandimwe batagize, ntako inshuti zagize kugira ngo ushobore kumukura mu gihe. Nshaka kubabwira ngo iki, nubwo abantu bahaguruka kugira ngo bagukure mu gihe runaka ntago babishobora. Ariko kubabwira ngo hari umugabo umwe ujye utegereza igihe, isaha ye ntago ujye uva ku gihe, ni Yesu Kristo. Haleluya. Uyu Yesu rejwe igihe ategereza igihe, isaha ye ntijye uva ku gihe, ntijye uva ku munota, igihe cye ntikijya kijya imbere cyangwa kijya inyuma, igihe yategereje, igihe yagenye, igihe yifuza, iyo kigeze ibyo yagambiriye arabikora kuko adakangwa n'igihe. Haleluya. Uwo muntu rero wari ufite imyaka 38, igihe cye yari yaragitesha agaciro, yari yarabaswe n'igihe no kuvuga ngo byararangiye. Yesu anyuraho aramubwira ngo wa mugore we urashaka gukorera iki? Mu yandi magambo yagombaga gusubiza ngo ndashaka gukira kuko maze imyaka 38 bampeka kandi baza bakanambika aho ngaho. Ariko kubera igihe atangira kwisobanura, arabavuga ngo ni ukuri sifite umuntu ujugunya mu kidendezi. Atangira kubwira marayika amakuru y'ijuru kandi babwira ngo iyo umuntu atangiye kwisobanura mu gihe arimo ubisobanura abona ngo ushobora kumvikana. Ariko nshaka kubabwira ngo hari umugabo ujye udusobanurira igihe, hari umugabo ujye udusobanura mu bantu, hari umugabo ujye udusobanura mu baturanyi, hari umugabo ujye udusobanura mu itorero, hari umugabo ujye udusobanura ahantu atandukanye, kandi iyo abasobanutse birasobanuka. Haleluya. Ndagusabira kugira ngo Kristo asobanure igihe urimo, akigusobanure kugira ngo udacika intege, utanamuka ukabivamo. Natumwe ku bantu bari kunamurwa n'igihe, ndimo natumwe ku bantu barimo kunanizwa n'igihe, ndimo natumwe ku bantu barimo kugwa kubera igihe. Igihe iyo kigeze ku bantu benshi baragwa, abenshi baranamuka, benshi basubira inyuma, hari n'igihe abantu bagwa mu mutima ariko bagakomeza gukora umurimo w'Imana bakoraga. Nshaka kubwira ngo Yesu ari hejuru y'igihe. Yesu amaze kubona ko wa mugore ikibazo afite n'igihe, ari uko arimo kurwana n'igihe, aramubwira ngo ntushobora kwisobanura kubera ko ndi hejuru y'igihe. Aramubwira ngo haguruka wikorere uburiri bwawe wigendere. Birambwira ngo ako kanya arahaguruka yikorere uburiri bwe, kandi hari ku isabato abantu barongera baratangira. Bavandimwe, nshaka kuvuga ikintu kimwe ngasoza. Nshaka kubwira ngo abantu benshi hari igihe bagucitse, baguciye intege, barakubwira ngo byararangiye kubera igihe babona. Mbabwira yuko barebesha amaso y'umubiri, ariko amaso y'umwuka ya Kristo aracyakora. Bakubwiye barebeye umubiri, ntabwo bigeze barebera mu mwuka. Iyo abantu barebeye umubiri ibintu byose birananirana, ariko iyo barebeye umwuka ntakijya kinanirana. Soroje kuri uyu mugore witwa Naomi. Naomi yari yaratakaje byose, yatakaje umugabo we, atakaza abana be babiri. Ageze igihe abwira abakobwa we, arababwira ngo mwabakazana banjye mwe nimunsige mugende. Kugeza igihe biri tubwira ngo abantu bamwita izina rye rya Naomi, umuntu uhiriwe, aravuga ngo ntimuzongere kunyita uhiriwe, nimuzongere kunyita Naomi, mujye munyita Mara, bivuga ngo nabaye ushaririwe, nabaye ubishyiwe, ubuzima bwaranze. Kubera iki? Yari yarahuye n'igihe cy'ubupfakazi, ahura n'igihe cyo gutakaza abana, ahura n'igihe cyo gutakaza ibyo yarafite byose. Nshakubabwira ngo niba byararangiye ku bantu, ku Mana ntabwo birarangira. Ntarimo ushaka gusohora. Niba ku bantu byararangiye, ku Mana ntibirarangira. Niba ku bakomeye byararangiye, ku Mana ntabwo birarangira. Niba kwa muganga byararangiye, ku Mana ntabwo birarangira. Niba ku kazi byararangiye, ku Mana ntabwo birarangira. Niba mu rushaka byararangiye, ku Mana ntabwo birarangira. Niba mu buzima byaranze, ku Mana ntabwo birarangira. Ageze kwa Naomi, yongera kunyura mu mukobwa we, yongera gushaka. Ashakwa na Boazi, kandi amaze gushaka Boazi arabyara. Kugeza igihe Bibiliya itubwira ngo Yesu Kristo yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, kandi uyu Dawidi nawe akomoka mu rubyaro rw'uyu mugabo. Kubera iki? Kuko atakangwa n'igihe. Bene data, nshaka gusoreza angaha mbabwira ngo iki, we gukangwa n'igihe. Niba igihe cyaragukuyemo imbaraga z'umutima, muri mbi yaravuze ngo igihe ntikikumare imbaraga z'umutima. Mwene data, warunaniwe, waruguye, warabivuyemo, waratakaje ibyiringiro, nshaka kubwira ngo haracyari ibyiringiro. Mugaru rw'Imana yaravuze ngo haracyari ibyiringiro. Naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka, kikongera kikagira ibishamashami y'ibitontome. Mu yandi magambo, ni ukuvuga ngo nubwo ibintu
byaba byarapfuye, abantu barasinye ngo byarapfuye. Ku Mana hari itangiriro, haracyari itangiriro. Wikangwa n'ibyo byose, Yesu yantumye ngo nkubwire ngo nyuma y'igihe cy'abantu hari igihe cy'Imana. Nyuma yo kuvuga ko abantu hari imvugo y'Imana. Nyuma y'amasinyatire y'abantu hari sinyatire y'Imana. Nyuma ya kashe y'abantu hari kashe y'Imana. Nyuma ya finale y'abantu hari finale y'Imana. Nubwo finale wayibonye y'abantu, ariko hari finale y'Imana. Ndagutangarize ngo kwa Yesu biracyashoboka, kwa Yesu ni amahoro, kwa Yesu ni ubuzima, kwa Yesu ari imibereho. Imana igufashe we gushika intege, we kunanirwa, we gusubira inyuma. Bibiliya yambwiye ngo aba bari barapfuye, abangaba wari umaze imyaka 38 yongera muzima, uyu wari utareba, Yesu aramubwira ngo jya ku kidendezi Betesida, wongera uvuga kuri Silowamu, wongera wiyuhagiremo. Ariyuhagira aragaruka, abantu baravuga ngo niwe siwe cyangwa siwe. Abantu batangira kwibazanya impamvu byabacanze ni iki. Nuko barebeye mu gihe cy'abantu, ariko mu gihe cy'Imana yaravuga ngo byararangiye ku bantu, ariko ku Mana yongera cyari ubuzima. Rero mwene data, yego, wakongera ukareba ibyafuye, inzugi zafunze zakongera zigafunguka. Haleluya. Shaka kubwira ngo ndashaka gusoreza ngaha, amasaha arimo kugenda. Rero kubwira ngo wibuke yuko n'abagaragu b'Imana bashwe mu nzu y'imbohe, bababoheshije iminyururu, amaboko n'amaguru, ariko Yesu aje avugana n'ibinyururu. Shaka gutangariza ngo Yesu avugana n'igihe urimo, Yesu avugana n'iminyururu ikuriho, Yesu avugana n'amapinga kuriho, Yesu avugana n'ubuzima bukuriho, Yesu avugana n'icyo gihe kikuriho, navugana nacyo birumvira. Yesu yavuganye na Petero amukura mu nzu y'imbohe, abantu baratangara. Rero Yesu nawe avugana n'ibikugoye, Yesu avugana n'ibikuruhije, kandi akugira neza mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Urakoze databuja, urakoze ko dutanze ubutumwa bwawe. Hari abantu bari barabuze ibyiringiro, barabuze amahoro, baragiye kure, baratakaje ibyiringiro kubera igihe barimo kunyuramo kitaboroheye, kitari cyiza. Ariko ndasenze kugira ngo mu mbaraga zawe nyinshi zitagira akagero, izazindi zakuze mu bapfuye, imbaraga zawe ziracyakora, uracyazura ibyapfuye by'abantu byapfuye, uracyabizura ubuzima bw'abantu bwanze, uracyabuza, uracyabutanga imibereho y'abantu yapfuye, ukongera kongera kuyibira muzima mu izina rya Yesu. Abarwayi bakongera ukabakiza, abashomeri, abantu bafite ubushako, bafite ubuzima, bazo byanze. Uri Imana ifite ubuzima, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomeza. Urakoze rero, witeguye gutabara ubwoko bwawe, witeguye kubagira neza, kandi ibyo wifuza n'ibyo ushaka ku bantu bawe wongere bikore muri iyo masaha mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu. Washaka ko tuvugana, telefone yanjye ni 0788 5 4 4 0 7 8 5 4 4 7. Wanyandike kuri WhatsApp cyangwa yampamagare tukaganira. Imana ibaha umugisha kandi bagira neza.